Oya ntago tumuzi. N'abaturage bajye banyura hano bajye bajya kurunguruka bakareba bakavuga ati umuntu ntago tumuzi twamuyobewe. Kibazo cy'umutekano hano mu busanzwe gihagaze gute? Ubusanzwe umutekano nta kibazo. Na abajura bagendaga baboneka mu mezi yashije. Ariko ubu ngubu ku bufatanye na polisi twarabacogoje nta busambo bukibaho umutekano nta kibazo. Nitwa Barutwa nayo Amos. Uravuga ko ageze kuri uyu nyakwigendera mbere hari ibikomere mwamusanganye ku buryo yaba yishwe n'abagizi ba nabi murakeka ari uwaba yaryamye agapfira ahantu bo duhage njyewe mpagera nk'umuzi w'umudugudu ntabwo nagiye ngo mukoreho nahagaze kure ye turareba dusanga imbere ye iruhande rwe hateretse ritiro y'inzoga ndetse tunazenguruka aho yabashe kujya kwihagarika dusanga hari umwanda aho yitumye nibyo ngibyo nabonye nta gikomere nigeze mubonaho ngo bigaragare ko wenda hari uwamuteze ngo amuhotore nta gikomere afite twavuga ko yabazize ubusinzi turakeka ko yaba ari inzoga yanyweye ikaba nyinshi ikamwica kuko iruhande rw'ibimenyetso simusiga bihari ni inzoga ihateretse yasomyeho ni ritiro ntago yuzuye neza ubwo twasanga ko wenda inzego zibishingo zabikurikirana yego ariko se kubera iki akiryamye ku muhanda hano hari abantu bahatuye impande n'impande inzego z'ubuyobozi zirahari hagati aho ngaho ibikurikiyeho nizo zigomba gufata umwanzuro wabyo umutekano ubu ni nk'aho umutekano uba wangiritse muri uyu mudugudu iyo habonetsemo umurambo nta murambo wajya guhaba uri umutekano uba wahungabanye ni ugukurikirana imvano y'ibyo bintu naho uriya muntu yaraturutse tukarusha ingamba zo kubyirinda sinaguye uyu muntu mwari musanzwe muzi muri aka gace nkurikije uko mureba ashobora kuba ari nk'umupagasi wiberagaho gutyo yishakishiriza ubuzima niko ndi kubireba agiye buriya twakumva nyine ko igihugu cyacu gifite umutekano ari nk'inzoga wenda zaba zamwishe cyangwa se wenda ari n'abantu bamwishe tukamenya nimba igihugu cyacu nta mutekano kirimo aya makuru y'urupfu rw'uyu murambo wasanzwe kuri uyu muhanda uva Nyamirambo werekeza giti cy'inyoni ruriba yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu aho bamwe mu baturage ngo bari babyutse bajya mu kazi bagasanga umugabo agaramye iruhande rw'umuhanda neza neza ngaho yaragaramye hari ritiro y'inzoga y'urwagwa ubwo twageraga bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV batangaje uko bamenye amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera bona ndi motari nabyutse mu gitondo ndi gushyushya moto bo abaturage bari gutambuka hariya numva bari kugenda bavuga ati dore umuntu uryamye hariya bamwe bakavuga ngo yapfuye nanjye mpita njya kureba ngiye kureba sanga koko umuntu yapfuye mpita mpamagara umuyobozi w'umudugudu arambwira ati ndebera neza undebere ko umuntu yaba yapfuye ngo namubwira ati nanjye ndabona yapfuye ubwo mpita ko umuyobozi w'umudugudu ahita habanza kuza abayobozi bari umukuru w'umutekano ariko nuko imbere twabonaga hari ritiro y'intuza y'inzoga yari imuteretse uruhande narebye ndebye mbona nta bikomere afite mbona nayo ubu sinzi ikintu cyamwishe ko nta bikomere nigeze mbona afite ni abantu batambukaga gusa bagenda bavuga atari ahari umuntu wapfuye natwe tuza duhuriye tuje kureba impande ye hateretse akajerekani k'inzoga nimba ari inzoga yaba yamwishe ntawe urabimenya wenda nagera kwa muganga bari bumenye icyamwishe ngehe rero nari ngiye ku ishuri ry'abana ngeze hariya hirya mbona hano hari imodoka z'abashinzwe umutekano mbashije abantu bari bahari barambwira ngo hano hapfiriye umuntu ako nta yandi makuru mfite twumva wenda ubuvugizi mwadukorera mwakora iperereza rijyanye nyine n'uko umuntu byagenze tukamenya nimba wenda ari izo nzoga zamwishe cyangwa ari abandi bagizi ba nabi baba bamwishe aho ni uko iperereza ryo rigomba kugaragaza ibintu byose uko byagenze abaturage b'inaha nabo bakarushaho gukaza ingamba zo kumenya ikintu nyakuri cyateye urupfu rutunguranye rw'uriya muntu basanze ku muhanda
ariko bavuga ko banababajwe cyane ngo ko yamaze igihe kirekire agaramye kuri uyu muhanda yewe nta n'uwigeze ashyiraho agatenge ngo amutwikire ibyo bafata ko uyu murambo utigeze uhabwa uburenganzira bw'ikiremwa muntu bagasaba ko ibi byakosorwa nkurikije ko turi abanyarwanda bagira ubumuntu ntago izi isaha umurambo w'umuntu wabonetse mu gitondo yagakwiye kuba kiryamye ku muhanda bataranamuha n'agaciro nk'umunyarwanda bakabaye banamushyize n'ahantu hiyubashye bamwubahirije bakabayenda banamworoshe nabyo birashoboka ariko se kubera iki akiryamye ku muhanda hano hari abantu bahatuye impande n'impande inzego z'ubuyobozi ye zirahari hagati aho ngaho ibikurikiyeho nizo zigomba gufata umwanzuro wabyo ariko abaturage binaha nabyo byamenyekana aho uwo muntu yaraturutse bakaribo bagomba gukurikiranwa bagatanga amakuru yuzuye yaho uwo muntu yaraturutse umukuru w'uyu mudugudu yashimangiye amakuru y'urupfu rwanya kugendera nuko bayamenye bakiyambaza inzego zitandukanye z'umutekano twasanze zamaze gutabara ingendo mu mudugudu wa Gisenga hano turi mu kagari ka Kigali murenge ni wa Kigali mudugudu ni wa Gisenga nabyutse mu gitondo njya mu kazi saa 11 ngeze mu kazi umuturage ahita ampamagara ambwira ngo hano hari umuntu bakeka ko ashobora kuba yahapfuiriye ubwo ndavuga nti manzu urebe neza niba yapfuye umpa amakuru afatika mpamagara izindi nzego zidufashe ubwo akimara kumbwira ko yapfuye mpita ampamagara seri komanda ukuriye abanyerondo bamwita Ndori ndabona nti hari ahantu hapfiriye umuntu kandi mu mudugudu wa Gisenga arambwira ati zamuka wihuse ugende uhagere nanjye turahahurira ngiye kuza ese nzamuka ngeze hano duhita duhahurira avuye kuri moto tujye dusanga umuntu yapfuye mwarimu muzi muri uyu mudugudu oya ntago tumuzi n'abaturage bajye banyura hano bajye bajya kurunguruka bakareba bakavuga ati umuntu ntago tumuzi twamuyobewe ikibazo cy'umutekano hano mu busanzwe gihagaze gute ubusanzwe umutekano nta kibazo nabajura bagendaga baboneka mu mezi yashije ariko ubu ngubu ku bufatanye na polisi twarabacogoje nta busambo bukibaho umutekano nta kibazo nitwa barutwa nayo Amos uravuga ko ageze kuri uyu nyakwigendera mbere hari ibikomere mwamusanganye ku buryo yaba yishwe n'abagizi ba nabi murakeka ari uwaba yaryamye agapfira hano boduhage njyewe mpagera nk'umuzi w'umudugudu ntabwo nagiye ngo mukoreho nahagaze kure ye turareba dusanga imbere ye iruhande rwe hateretse ritilo y'inzoga ndetse tunazenguruka aho yabashe kujya kwihagarika dusanga hari umwanda aho yitumye nibyo ngibyo nabonye nta gikomere nigeze mubonaho ngo bigaragare ko wenda hari uwamuteze ngo amuhotore nta gikomere afite twavuga ko yabazize ubusinzi turakeka ko yaba ari inzoga yanyweye ikaba nyinshi ikamwica kuko iruhande rw'ibimenyetso simusiga bihari ni inzoga ihateretse yasomyeho ni ritiro ntago yuzuye neza ubwo twasanga ko wenda inzego zibishingo zabikurikirana ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu muri uyu murenge wa Kigali urwego rw'ubugenzacyaha ribu bwari bwatangiye ibikorwa by'iperereza imodoka itwara umurambo ya polisi nayo yamaze kuhagera kugira ngo ajye gukorerwa isuzumwa habe habasha kumenya icyamuhitanye ni nacyo abaturage bahera basaba ko ibiva mu iperereza ku mirambo isangwa ku muhanda bakagombye kuzajya babitangarizwa ngo nka kimwe mu byababera isomo hakamenyekana nimba yaba yazize abagizi ba nabi cyangwa se yaba yazize inzoga nk'uko babikeka bari bivuyemo wenda ari ibintu bijyanye n'umutekano mukeya dufasha gukaza ingamba kugira ngo hatazongera kubera ikintu nk'iki ngiki kuko biragayitse mu mudugudu wacu none ubwa mbere byaba bibayeho mu busanzwe hano harahacururizwa izi nzoga z'inzarwa ku buryo umukeka kariho yaba yayiguze ububari bwo kuba buhari burahari inzoga zirahacururizwa natwe nyine tubibona uko nguko kuko nta gihamya nyine tuba tubona tumenye wenda nimba wenda ari umuntu wamwishe cyangwa se nimba ari n'izo nzoga zabishe ntago tubimenye ku bw'ibyo murasaba iki turasaba ubuvugizi cyangwa dusabe n'iki subwo navugara wenda kujya bakoresha iperereza neza
bakareba koko ikintu cyaba kishuwe umuntu none n'abaturage batuye wenda nkuko yapfiriye tukamenya ngo yapfuye yishwe n'iki n'iki nimba ari inzoga wenda nimba ari n'abantu bamwishe noneho natwe tukamenya tuti kurura muhanda hapfiriye umuntu ari abantu bamwishe cyangwa ari n'inzoga zanamwishe none se babatangaje ibyo byavuye mu iperereza nk'umuturage byamufashe iki twakumva nyine ko igihugu cyacu gifite umutekano ari nk'inzoga wenda ya zaba zamwishe cyangwa se wenda ari n'abantu bamwishe tukamenya nimba igihugu cyacu nta mutekano kirimo BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.